Umukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Amashyi menshi cyane, twakire Isakari mu amashyi menshi cyane. Ase ko mwumva nabi we, mwararakaye. Amashyi menshi cyane, agakoma batatu. Siko mwumva nk'abaturage ba Nyabugogo mutuye Kabeza pe. Nyabugogo aba bantu bumva nabi ku buryo bandika ahantu ngo kuhanyara birabujijwe, bakahanyara mpaka bisibamye. Noneho Nyabugogo niho hantu ubuzunguzayi byarananiranye pe, kwaca ubuzunguzayi, ariko n'ibintu batuzunguzaho nabyo biba ari ibindi bindi. Ugurayo amasogisi akanuka mbere y'inkweto, kandi amasogisi abuze inkweto kunuka. Nanjye ntago ntuye kure yaho, nituriye mu Gasyata ku magaraje, niho nitahira. Mba muri geto, ni geto mberabyombi, niyo saro, niyo dushe, niyo sitoke. Sometime njya nyigira na rogi, nkaba nakodesha umujyama wanjye akagira utwo yikorera. Gusa mu Gasyata ibintu byawe biratangaje, hariho kirinike isiramura ivura n'amatungo icyarimwe. Ejo bundi nagize gutya ndakubagana by'abana, bibaho nyine tu. Nikeka ko nshobora kuba narwaye umutezi, njyayo bantuma inkari, nsanga hari n'undi mukobwa nawe batumye inkari. Noneho ibintu ngiye kuvuga waza ukabivuga mani. Ikintu cyabayeho, umuganga ni n'umuveterineri icyarimwe, uducupa twarivanze, ahita akoresha uburyo gakondo ngo ni akangaka se cyangwa ni akangaka. Arimo arahiga agacupa ka nyako, afata ko abonye. Ikintu cyaje kubaho nyuma, yaje gutaha nakirwa n'undi batari bari kuri shift imwe, urabizi ukuntu baba bari busy. Ahita ambwira ngo niwe nige n'isakariti cyane, ngo congratulation utwita umuhungu. None nanjye nsigaye nicara nkagira ubwoba, nkumva n'ibise neza neza biri buze. Mu Rwanda niho hantu bafata abantu bamamaza ibintu mu buryo utamenya nyine, ugasanga nka Karabutoni wagarukiye mu wa kane pirimeri yamamaza amakaye yarahura, ugasanga Roki yamamaza kotegisi azifa ajya mu mihango, akanakubwira ukuntu ngo zitababura mu mayasha nk'aho yazambaye. Umwana wa Kenisi mutoya afite imyaka 17 ariko yamamaza pampegisi. Noneho Kenisi yaradushutse ngo hari pampegisi ngo ijyamo ngo litiro 4, akanasukamo tukabibona. Noneho nanjye navuze ko ningera i Kigali ibintu nakoze ndi umwana nzabikora nkuze. Twe mu cyaro twiyambariraga amaranje ikabazenguruka famiye yose. Ndavuga ni nanjye ngomba kwambara kotegisi nshaje. Pampegisi. Ni pampegisi, sorry. Ntabwo izo ndimi ari izacu, mujye mutwihanganira. Naravuze ni nanjye ngomba kuzakambara nshaje, ariko ibyo ari byo byose nagombaga kuzanamwo umubare, nkamenya niba ijyamo litiro 4, njye nyara litiro zingahe ku munsi. Narabyutse bwa mbere nyara mu gacupa ka Nili ndakuzuza, nsanga mu gitondo nyara mililitiro 500. Bigeze saa sita nyara mililitiro 350. Bujya kwira nyaye litiro 2, mpita nsanga burya kubyara n'utuntu tworoshye. Havuyeho akavuyo ko koza umwana, wajya umwambika pampegisi imwe ku munsi. Murakoze. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi.